Muraho neza bakunzi ba Mugisha TV, umuyoboro ubagezaho amakuru yizewe kandi ku gihe. Ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Niba uri umukunzi w'umuziki wo kuramya no guhimbaza Imana, mu masaha ashize humvikanye inkuru ikomeye kandi yatunguye benshi. Abakobwa b'abahanga Vestine na Dorcas bamaze gutandukana ku mugaragaro n'inzu ifasha abahanzi ya MIE Empire itunganywa na Irene Murindahabi, tuzi nk'umubyeyi wabafashije kuva ku munsi wa mbere. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ukuri guhari, icyatera itandukana n'icyo bivuze ku hazaza h'aba bakobwa. Kanda subscribe niba utarabikora, twongere tugirane ibiganiro nk'ibi. Ku mbuga nkoranyambaga, cyane cyane kuri Instagram ya Vestine na Dorcas ndetse na MIE Empire, hasohotse itangazo ry'inzego zombi ryemeza ko amashyirahamwe n'imikoranire byari bimaze imyaka irenga 3 byageze ku musozo. MIE Empire yashimiye cyane Vestine na Dorcas ku bwitange, ikinyabupfura n'impano itangaje berekanye kuva batangira gukorana muri 2020. MIE Empire yashimiye cyane Vestine na Dorcas ku bw'ubwitange, ikinyabupfura n'impano itangaje berekanye kuva batangira gukorana muri 2020. Ku rundi ruhande, Vestine na Dorcas nabo bashimiye cyane Irene Murindahabi n'ikipe yose uburyo babaye hafi, bakabahemba mu buryo bw'umwuka n'ubw'umubiri, ndetse n'uburyo bamenyekanye mu gihugu no hanze yacyo binyuze mu ndirimbo nka Nahawe Ijambo, Adonai, Yebo ndetse n'izindi. Benshi mu bafana barimo kwibaza bati: "Kuki batandukanye kandi ibintu byari bimeze neza?" Mu rwandiko rwasohotse, icyerekezo cy'impande zombi cyerekanye ko ari ugutandukana mu bwumvikane cyangwa se mutual agreement. Nta makimbirane cyangwa intonganya byigeze bitangazwa nk'uko bimenyerewe mu muziki. Vestine na Dorcas bamaze gukura, barangije n'amashuri yisumbuye, bakeneye kureba urundi rwego rwo gukora umuziki nk'abantu bakuru bafata ibyemezo. Irene Murindahabi yakunze kuvuga ko intego ye ari ukuzamura impano z'abana bakiri bato, hanyuma bamara gukomera bakaba bakwifasha cyangwa bakajya ahandi. Ibi rero bije nk'isozwa ry'amasezerano y'akazi asanzwe. Ese bizagenda bite guhera ubu? Vestine na Dorcas batangaje ko batangiye urugendo rushya nk'abahanzi bigenga cyangwa se independent artist, bafite channel nshya ya YouTube ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga nshya bazajya banyuzaho ibikorwa byabo. Irene Murindahabi na MIE Empire nabo bakomeje urugendo rwabo rwo gushaka no gukurikirana izindi mpano nshya, dore ko MIE Empire izwiho kuba ifite ijisho ry'ubumanzi mu kuvumbura abahanzi bashya. Nshuti mwe bwabana natwe, iri tandukana rya Vestine na Dorcas na Irene Murindahabi muribonye mute? Mutekereza ko abakobwa bazakomeza gukora neza batari kumwe na Irene, cyangwa MIE izabura abahanzi b'imena? Siga igitekerezo cyawe muri comment, ukande like niba ukunze iyi video, kandi ntuzatangwe gukurikirana amakuru agezweho mu gice gikurikira. Ndabashimiye cyane, nawe ubutaha, amahoro y'Imana nabane namwe.